ejo bundi tugize gutya tubona channel ya Yago ivuyeho tuhita twibuka umusore wigeze kuvuga ati ninjye yakuyeho channel ya Philpita. Ngiye sindi kubwira yuko ngiye Yago mwanga Yago ariko ugiye kurundo hande Ndamwanga. Yago se umwangira iki? Ndabikubwira byose nyine tuza amaze gusobanura. Yego. Uyu nguyu Yago urimo urabona hangaha muri timu y'abantu banyibye ibiceri urumva? Yego. Ngiye namusanze mu mwandiko wanjye. Yago afite byinshi yanze kugira ngo ajyemo kugira atamenyekana cyase agire platform zirenze. Yago kugeza naho akoze umuziki aho vanga n'ibiganiro bye bigatuma impamvu bamwanga. Iyo mpamvu hose ikintu cyabiteye. Niyo mpamvu yatumye. Mbere gutangira kuvuga ngo channel ya Yago yabuze banze umenye impamvu Yago channel yiwe ubundi si n'ikibazo bari kumwangira iki. Yego bari kumwangira iki rero? Akunda ubusambanyi nyine akunda abagore kandi atanabashatse ntaro rutagihozo. Yego hari haje mu izina ry'ibita ngo Aline Gahongayire ibyo ni utanabize byibuke neza urumva. Aline Gahongayire uyu nguyu yaje mu mwandiko bitewe nuko ngo ariwe muntu urumva wafatanyije na Yago kugira ngo bange uwo bitagihozo. Uwo ni umukobwa wa mbere bayiteze Yago kuko icyo gihe Yago yari marakora kuri channel yiwe imyeka amagambo nshobora kuvuga hanga yanamfungisha. Yego uyu bitari Gahongayire nejo bundi no wongeye akagaruka mu mwandiko yagavuga ko ari umuntu wamusengeye ngakamusanga aho yararyamye mutaba baramoroze. Yego ubu munigo wabaye mukobwa ntibitunguranye ibingibi ndabivuga ngiye meze nka ndabaye umukobwa w'umunegasi indi utari muse muri ibyo ngibyo sindishwa yeze mara sindi ikigoryi ngiye mwana. Uyu munigo bita Yago uri kubona hangaha imbaraga zirimo ziramurwanya niyo barwanje niyo haza abantu bamuvuga n'icuri igihumbi ntago yatsinda. Kubera iki so impamvu Yago yakoraga ibiganiro bikamenyekana urayizi iyo mpamvu ni yihe? ubu bita Yago urakunda ahubwo ndakubwiye ngo ngiye imbaraga uri kuvuga ntago uzanoze uzirava uzare umuntu wese agurutse akavuga itangazamakuru avuga iki bitabatinganye ubuse nkubwira amakuru bita Amaji sano ni umutinganye nawe. Reka nkwerekere uzagenda ubuze koreza video ari kumwe na Mojo ari kumwe no bita ngo Eric Semungu umuntu rwose w'umutinganye agira umugore umuntu wese umwana ese umutinyi katabyara no Moses afite umugore uzagenda ujye kwibaza cyo nkubwiye cyo nuko ngiye mbazi neza yuko ngo producer move umunsi bagusanga we na Amaji gwahanye inkoyoyo muri toilette sinari ndaho hantu man ngo murandega ngo uzanega ngo muntendeke 10 muzaza ibirifu ndabyiteguye nandi ndabigendana. Uyu Yago wamuze gukunda abakobwa man sinjye muhagurutse nkubwira kuntu urumva Yago bamusanzemo case yo bita ngo Anita Pendo none se uwo bita Yago umunsi bavuga yuko urumva yafashe ngo bita ngo bita ngo ne bari Zekibi ngo ne bari nde ngo Zekibi ngo yaramurongo ngo paka ngo ngamabyanga bw'ikiriki ngamabyingo arye ngo agize. Reka nkubwire ushaka kugira umuntu uzabwenge se Nyamirambo nyizi kukurusha nushaka uzazana ubwe uvuga ubwo bwose ushaka fata uwo bita Yago ongera mugere uwo bita ngo Zekibi man ntago bavuga ko yamuteye inda kandi uwo mwana bavuga ko ari Bobo Pro urumva. Yago ni umuntu wose cyane ko wamutega abakobwa hajyaho no bita Blender uwo Blender nawe yaje amushinja yuko igitwi kintu Yago ngakimutera ngakana kakibatera ari batatu urumva ngo tirisamara zakira nta mikino Yago nta mikino Jesu Kristo azafata inda irongore umuhanda we ko ari abantu byandika. Yago buri mukobwa wese yatesha induru ziravuga sindi kuva ko Yago ari n'umuntu wa danje kubera ko Yago nanjye mukiye kuri abantu bamborogeje ariko ndashaka kugira ngo ukira amajwi hangaha wenda kugira wemere ko ibyo nkubwira Yago abantu bamuhagurukiye ari benshi oya nge nta umvishe umuntu avuze ko yishe umuntu ngo yishe ngo pastor ngo runa hari umuntu avuze ngo yari amaraso ya pastor ngo yaguye amaraso yiwe wabonye ko uramwirukankanye uyu wavuze ibi ngibi kuri Yago nibamukurikirana imana uyeho gute ifoto yavuye muri RIB mujye mumenya yuko mwe nibo mvuga muri abanyamakuru ibyo muko ntago mu business ireba kuko uyu nguyu bita ngo Godfather ngiye nkubwira ko uyu nguyu ari umutinganye nawe umutsi muzabimenya. Uyu none watinyutse akabwira umuntu bita yampano ngo genda ujya muri motion nibwo uruze kumenyekana. Uyu jihad ibirega afite muri buzukuru bingano abantu bati Yago niwe wikuriyeho channel ngiye ko ndi kwibona urumva ngiye nakubwiye host zose zabaye zaba bantu uyu dabije uri kubona hanga niba Yago ndi kukubeshya amagambo muzare post yo bita bad drama ya postings yavuze ngo mwebwe ibintu mwe mwabyikoreye mwahaye abantu imbaraga batari bakwiye Slim Jesus nabikubwiye nanjye Yago yahaye imbaraga atarakwiye se yatanze imbaraga ku bantu batari bazikwiye. Brian nta bushobozi afite Brian niwe yarifashe njya kuri radio yaranzibura reka nanjye kuzibura Yago yarifashe ubwe ahereza Brian ibiganiro birenze ni nayo mpamvu Brian bitewe n'abantu bamurebaga uyu dabije nawe ntago ari inzira karengane man urumva nkwaye bwino ngewe nzi Yes reka nongeye mbareze ikaze bakunzi ba Slim Jesus TV nanjye mbasuza mbifuriza komeza kugubwa neza aho muri mwese. Uyu munsi ngarukanye nakavukire y'Inyamirambo producer Mike Mob. Yes ngenda cyari yakavukire y'Inyamirambo producer Mike Mob mugiye mugana migano bigiye bitandukanye. Kwari dukumburanye Mike Mob wari warabuze cyane kabisa
none njyewe nda around igihe cyose n'itanga uko bishaka kose njye nda around kabisa. Dread wakuyeho? Oya ngomba gukura kubera ko umwana njye new look every day man. Abantu rero batangiye kwa turiya mutipe agaragara nk'umurara birangira uvuze ati reka abantu batamfata nabi none nkuriho dread gire. Njye ntago nkorera abantu bro. Njye ntago nkorera abantu njye ibyo nkora mbikora kora ko umutima wanjye bishaka man. Yego. Kavukire njye utankunze ukaba udakunze dread zanjye genda ujye kwibwira mama wawe cyangwa inshuti yamuturanye mu biganiro njye ntuzanabimbwira. Yego. Kuko bimbwira atuma nkubera nyine undi muntu tu. Ngibyo njye nakubwira bigenda bisohora man. Ni ibyo ugenda umbwira bigenda bisohora n'ubundi twadutanya ukambwira ngo hari ibintu byinshi wagiye umbwira kagenda bisohora. Ni nk'ibihe bintu wambwiye nyuma bikaza gusohora kandi abantu barabipingaga. Abi nakubwiye bikaza gusohora. Ikintu cya mbere nakubwiye hanga nuko nakubwiye ko abanyamakuru badafite ubushobozi mu haga ama contrarenze. Bitewe nuko bafite abo bagiye imiryango bagiye bajyamo. Nakubwiye nkwereka urumva abanyamakuru bagiye habwe ibinyamakuru bigiye bitandukanye hanga icyo nakubwiraga nakubwiye nk'ingi isiborewo. Yego. Abanyamakuru basohoka se mu binyamakuru baranje kwiga. Ntago bonye se na kaminuza bikomantinzeho. Abanyamakuru bo mwisi wasa si ba jihad na bafata ku mavuta n'abandi. Mbese reka nkubaza niba nawe uzi kuri umuntu uzi ubwenge abanyeshuri bose bareza kwiga ibinyamakuru mu Rwanda ngaha urabona hari n'umwe ufite IQ yo kuba yavuga igifaransa cyangwa urundi rurimi rutandukanye ku buryo baravuga ngo bagiye kumenya ikinyamakuru gikomeye nka kiriya cyane experience bona afite. None wumvaga we ari nk'abandi bari kohereza kariya kazi. Njyewe icyo nakubwira cyo ni kimwe urumva niba ahangaha uzi ko uvuka ukaba udafite aho amahitamo yavukira. Yego. Byamaze kujya no mu buzima busanzwe urumva. Yego. N'inkuru zawe zifite abazireba n'abazisponsa. Yego yego. Urumva. Kandi imiryango ko nakubwiye ngiye bari kugenda batera intambwe umunsi ku munsi bro. Njyewe ntago ndi party y'icyo kintu. Sindi party yo mu iki gice. Uzanyanga uzabinyangire man. Nge sindi wanyu. Nunyanga byo nibikureba. Yego. Kavukire ngenda cyitunze. Nunanyanga barara bazankunda. Barazakukunda. Ejo bundi tugiza gutya tubona channel ya Yago ivuyeho. Tuhita twibuka umusore wigeze kuvuga ati ninjye yakuyeho channel ya Philipita. Ariko urabizi neza ko buri hari igihe ujya kubona ukabona bibaye ngombwa ko uhura n'abanyamakuru badafite kariyeri. Yego. Bakagusaba kugira ukora ibintu bitari na necessary. Ngiye sindi kubwira yuko ngiye Yago mwanga Yago ariko ugiye ku rundi ruhande Ndamwanga. Yago se umwangira iki? Ndabikubwira byose nyine tuza amaze gusobanura. Yego. Uyu nguyu Yago urimo urabona ahangaha muri timu y'abantu banyibye ibiceri urumva. Yego. Ngiye namusanze mu mwandiko wanjye. Yago yakwibye amafaranga se? Ndakubwira ko muri timu y'abantu banyibye amafaranga urumva. Hari harimo igisata cy'abantu. Ushize twakoze ikiganiro wanga kuvuga abantu bakwibye amafaranga nyine uvuga uzimiza. Umva ngubwire man. Kuko naje gusanga buri usanze umuntu urumva yakwibye ari kwirengera man cyase gukora ibintu bimeze ari kwirengera. Uwo muntu ntago musonga man uramureka. Kuko ngiye nundeba neza urasanga ntari kuri kote y'abantu barwanya Yago kakandi. Yego. Yago nubwo bavuga ngo ni umuntu w'umugome mani. Yago ntago ari umugome ku buryo yakwica umuntu. Yago afite byinshi yanze kugira ngo ajyemo kugira atamenyekana cyase agire platform zirenze. Kugeza ubwo abenshi bamukurikira. Asereka kubaza akantu kamwe. Ubundi Yago muza hano atangira gukora bira byitangaza kuzana hereye. Yahereye kuri Goodrich. Yego. Azamuka ajya hehe? Azamuka ajya kuri TV10. Ajya kuri TV10. Ariko yahuraga no bita Bruce Melody. Urabika neza. Ari nago ngo Bruce Melody yamubwiye ngo amagambo yuko ngo bakinye deal ngo aramubwira ngo amugire inama. Bamugiye inama yo gufungura cyane. Ngo amushye inama yo gufungura cyane. Si yaje abihinduka abekana Yago. None se kakaya tuvuge ukuri. Niba uri kubona ko amafaranga atangwa kuri radio natwe kuri YouTube bitandukanye nubwo uhora wirizariza ngiye sinjye kurya imboga. Yego bro uhora uvuga ngo mane ngo amafaranga ufite. Kandi amafaranga muyakora bigaragara. Yago kugeza naho akoze umuziki aho uvanga n'ibiganiro bye bigatuma impamvu bamwanga. Iyo mpamvu hose ikintu cyabiteye. Niyo mpamvu yatumye. Mbere gutangira kuvuga ngo channel ya Yago yabuze banze umenye impamvu Yago channel yiwe ubundi sini kibazo bari kumwangira iki. Yego bari kumwangira iki rero kugira ngo mabane kumwanga rero none kadusubira inyuma ka gato. Yego. Yago Yago Pondate ngiye nyihanganire. Yego nta kibazo. Yo nakukize mu ikayange y'amadeni ngiye ngushyira kuri liste y'abantu basebye bro. Yego yego. Urumva uyu bita Yago Pondate abantu mwamubonye neza mana umuniga bavuga ko akunda ikibyeyi tu akunda ubusambanyi nyine akunda abagore kandi atanabashatse. Nawe wagiye ubona stories zo bita uyu nguyu bita ngo Gihozo igihe bavugaga ngo Gihozo ngo wenda ntuze no bita ngo uyu nguyu bita ngo Zekbi. Oya ko setangiye kwirukansa mwana ubundi wona gutumye mwana kwanjye. Sorry. Haro bita Yago undakubwa simba kubwira haro bita Gihozo. Yego. Hari haje mu izina ry'ibita ngo Arine Gahongayire. Ngiye utanabize byibuke neza. Urumva? Arine Gahongayire uyu nguyu yaje mu mwandiko bitewe nuko ngo ari muntu urumva wafatanyije na Yago kugira ngo bange uwo bita Gihozo.
ngo bange bo bitagihoza bakamwangira ikirere agiye kujya hanze bakamubuza kagenda ni umusazi uwo ni umukobwa wa mbere bayiteze Yago kuko icyo gihe Yago yari marakora kuri channel yiwe byamaze kuba induru mu ari ne Gahongayire yafashe umukobwa mutega Yago ari ne Gahongayire uyu nguyu ni inshuti Yago biteye ubwoba urumva ntago ajya kumutega umuntu rero kuvuga amagambo nakubwiye nkawe man siri mureka nkwere ngiye kuvuga ibintu byanjye hanga mbivuga afite na fact nzi ko nzana bisobanura yego imyeka amagambo nshobora kuvuga hanga yanamfungisha yego urumva ibi ndi kuvuga ni ibintu byabaye hanga biganira birazisoza impande n'impande yose uyu bitari ne Gahongayire nejo bundi no wongera akagaruka mu mwandiko yagavuga ko ari umuntu wamusengeye ngakamusanga aho yararyamye mutabara moroze yego ndi kukubwira ngo nujye imbaraga z'ubiteka zose arwana imbaraga za cyese ya sekibi ujye wansona icyo ndi kukubwira Yago ko yavuze ko kugira ngo akire batamusengeye ngo ahubwo ngo ari yanyweye nimba ari ivu sinzi ibintu yanyweye nese isengesho rya mama we wari musengeye yatanze yavuga ko isengesho ry'umubyeyi we bamusengeye no wari musengeye cyangwa umunsi avuga yuko urumva ari ne Gahongayire bamusanze kwa mugambira abandi bantu we wari uriyo ariko yavuze ko yakize kwa kwanyweye amakara nashaka yaranyweye amatike cyangwa se niba banamoroze urumva mana baniga benshi kuvana ngo nizasa nese ubundi hano hanze ubundi ikiza nuko turi kumwe kandi ubusobanukira muri showbiz uwo bitago aravuze ngo hano hanze ngo abatipe bararoga cyane ese koko ibyo bintu byo kuroga birahari biranarenze usuje no kukuroga ahubwo baranagutega akakumenagura man gusa ngubwira abaniga banje bamaze gutega imitego y'abatinga bagapfira mu ibyo bintu ukagenda ugakora akazi cyumweru kimwe urumva icyumweru cya kabiri nyuma y'iminsi nkahita mbona ubaye manager wako kabari cyasa iyo business ntazi ukuntu ayibonye nyuma y'iminsi nkajya kumva umwaka urashize arapfuye ubwira ni wowe uzazi Nyamirambo nkwereke man barumva byawe ubu munigo wabaye mukobwa ntibitunguranye ibingibi ndabivuga ngiye meze nka ndaba mukobwa w'umunega se indi utari muse muri ibyo ngibyo ndaba muniga ba narakubwiye ngo amakuru showbiz yose oya turutse nk'abo reka nkwereke umeze nkaho gushaka ushogozanya nawe naga ari gushogozanya sindi gushogozanya nawe ngesirimu nyumva hano neza ndakumva cyane bantu tega amatwi umve neza yego umbaje ibintu bya Yago impamvu cano yavuye reka ngusobanure umera nkaho ngende sindi joyeuse mara sindi ikigo ry'ingiye mani ugibaza ibyo igendo bibaza abantu mani baganira iby'ubumara mani yego mani turishuma ariko ngiye ko gishaka kunza ari ibyo ngibyo nta kibazo ngambwira uyu muniga bita Yago uri kubona ahangaha imbaraga zirimo ziramurwanya niyo haza abantu bamuvuga n'inshuro igihumbi ntago yatsinda kuko ngiye nindeba neza ndasanga Yago turi kuri same page kubera iki so impamvu Yago yakoraga ibiganiro bikamenyekana urayizi iyo mpamvu ni iyihe nuko covid-19 yarabayeho covid-19 igihe yazaga nta muntu uturedinze nka Yago man murabizi neza abantu mubizi ibyo bintu ariko avuga ko yahuye n'umwita ngo uyu ngubita ngo betray asigaye abarizwa mu henzo muri motion ubu sungo reka nkubaza hari ahantu cyangwa ibiganiro question mark nago muri reka nkubaza aho ngaho muri niba ndakubaza iki kintu urumva muri iyi ngiyi covid-19 yaherezaga ibiganiro iyi ngubita ngo ngarera weze uwarera weze cyaro cano waka nago bakimwe question mark muri lockdown bico yaherezaga umuntu bita Brian ibiganiro ubaracyamo ibiganiro Brian ahubwo yaherezaga ibiganiro question mark inde se umuhereza ibiganiro Cyane yari yandi Cyane yari ya Brian yaherezaga ibiganiro ako ntukagizana amagambo man ubusungu turetse kubera icyo bavuga ko ngena gwa ikiganiro cyawa hostinze twakomeje aba bantu bose nkubwiye ahangaha nabahanze ari nabana nakubwiye bakivumbi bakubwiye baje no kizigenza bara bose ari naho wazana birano byawe byo kwanguzane ngo joyeze ngo yisize insenda ubaka kanya konyo kubona barabahura nibo bantu bamwanga baramwanze rero kamite mara kuwa mbere bico yari muri motion yego bico nagakiri muri motion barashaka ako yari arimo yego yahozemo gato makaca nyine makaca nirafiki makaca rero ngo yibidirimbo makaca nirafiki makaca mufatanya kwibindirimbo z'abahanzi none bwo abagwamaga kubaza ikiro mu producer kandi ngo makaca araza ngo akazenguruka mu studio arimo aba producer agakora n'umushoramari urakoze reka tuvuge aho ngaho tubanza tuguma kuri Yago yarivugiye ati wo bita makaca ajya muri studio akazenguruka ibyo bintu wumvisha bivuga mu magambo ye ngo bita makaca yavuze umuntu binyumvisha n'ufite proof yayo yaravuze ngo umusomwe mu itsinda ya kera ryakoraga imiziki n'uzenguruka ese ubiste kare makaca akubu nashaka makaca umva nkubwire sindi kujya imbizi nawe makaca nashaka bariwe nibimuri makaca ni buri gisambo
aragushaka iki makaca rero uri umu producer ariko kwaza ni mara ni sound za filime mari gushaka aya nakarimo ashaka kwiba akagurisha ari gushaka filime makaca tumugoye gituma agiye gufata yo makaca bimeze bite brother ndi mu kiganiro mane kaze kuvugisha poa makaca tumugoye gituma agiye kugurisha kandi kariri oya bahari oya reka none okay tuvuge wenda none ndakubwira ibi ngiyi Imana uko ashaka kumvuga ibintu utayikuzana ibintu ngiye ntago ndi joyeux niko nakubwiye nako nanone je nako oya ntari nyuma gukurikiza fata uyu nguyu bita Betray yabarirwaga mu itsinda riye yabarirwaga muri Kinya Trap yose ashire muri motion uzi ikintu kuvuga ngo muri motion ese motion mu muziki motion tuzi ko akunda Ishkevin ako Ishkevin akaba tamushaka rero kagiye kubwiza ni ushaka kutuganira si ngiye no kupostinga nkaho ndi umusazi none se reka nkubaza ujye uvuga ikintu kivuga byumvikana je ndi kuvuga umuntu bita ngene mvuga umuntu bita motion bamuzi nka ari umuhungu ukunda abahungu bagenzi kandi akafite brand ya motion mu Rwanda hanga akaba byemera neza yuko akunda abahungu bagenzi even n'ama post ya post nzari market ro bita Betray amubwira ngo iyi mbwa muyibwire iceceke cya tuzahore mu rukiko na motion urumva nta muntu ukina na brand ya motion ibyo biri byose murabizanga niba ari amakuru ngiye udafite ujye umbwira nyaguhereza urumva uyu motion nahure kukina n'uyu nguyu bita ngo motion nahure n'iki bita ahure kukina bita Brian motion cyahora na Brian anuko bafite ukuntu bavugwa mu buryo bumwe oya ako bisobanura neza nk'umuntu bizi uko ngo Brian bakunda ko akunda abakobwa bagenzi be bita ngo aba lesbian yego hakaza motion akamuze motion akavuga ko akunda abahungu bagenzi be aba gay babarizwa mu itsinda ryose aba gay n'abarizwa babarizwa mu itsinda bita LGBTQ ako nago nzi nimba Brian abamo ngiye ntago mbikubwiye ngo abarizwamo kubera yuko urumva umunsi amufata agafoto yagiye muri zera nama zabo ntago nari impari ibyo bizajya nibazo bite ngo midere Rwanda yo makuru nyakesha simburana nawe man urumva urebe none cyo ndikubwira ubita Yago urakuna ahubwo ndakubwiye ngo ngiye imbaraga uri kuvuga ntago uzanoze uzirava uzarebe umuntu wese agurutse akavuga itangaza makuru avuga iki bitabatinganye singe umuntu waje nkabwira abantu babatingaye babastari hanga mu Rwanda simwagurutse mukavuga ngo ndi ikigoryi ngo muranya ngango ndyo mvuga ndabeshya mukabako ndabeshya iki cyo nakubwira birasora nibikize ubuse nkubwira amakuru bita Maji amakuru ya Amaji sana n'umutinganye nawe reka nkwerekero uzagenda ubuze koreza video ari kumwe na Mojo ari kumwe no bita ngo Eric Semungu umva simburana nawe Amaji naga no uzuko Amaji afite umugore nase bari kumwe ntago mbizi ntukajye uvuga amagambo utazi nyine ubuse reka nkubaze ngo bari kumwe ngafite umugore n'undi afite umugore se nase afite umugore ukaba n'umutinganye bigakunda zikuru umusazi none iki kintu utanazi umuntu rwose w'umutinganya agira umugore umuntu wese w'umutinganya ese umutinganya katabyara muniga mutingana katabyara ese bakabatinga none Moses afite umugore uzagende kwibaza cyo nkubwiye cyo nuko ngiye mbazi neza yuko ije ni kuvuga niba ndikubwira icyo bita ngo producer move umunsi wagusanga we na Maji gwahanye inkoyoyo muri toilette sinari ndaho hantu man Amaji muri toilette ngiye byo ndikubwira man ntago ndi ikigoryi ngende genge bro niba isi nta muntu utanze Nyamiranga ngo murandega ngo nguzanega ngo muntendeke shumi muzaza ibirifu ndabyiteguye nandi ndabigendana Amaji ni ndamurire muri toilette ibyo bingiye nkubwiye nushaka byumva ije nkubwiye ngo ngucire urange ninjye mundaje nkubwira ukuntu urumva uwo bita Muyumbu Jimmy agiye gufata bita Kevin kadako managing akana wese bona Kevin kare bamuhaye umukobwa twese tumubona ari kumwe n'umukobwa mwiza cyane wo muri Tanzania umuntu wase kare ku managing ari inde ni Jimmy nago nabikubwiye ibyo bintu wari wabimbwiye rero ujye yuko ibyo ndikubwira byose ngiye bafite ubwino bugaragara wowe ufite icyo cyo ndacyemera imiziki ngiye nayikuriyemo aho urakoze cyane kwa mushe na DJB urumva Brother Time narabuze igihe kirekire no range mubonye wakoze umufana shawala sinzi kubeshya hari abandi bakoze ikorwa bya dance no DJB niwe mugabo w'umugore wa Yago wa mukobwa uri kwishyuza Yago oya reka nkubwire Yago urumva Yago ubundi kintu ugomba kubanza ugashyira mutwe wawe kibita Yago urumva n'umugore bita ngo nuwa Yago urumva ibyo ntago byumvikana ugomba gufata ubita DJB ugashaka aho mushyira nawe ukamushyira aho kubera ko bahuye mu bihe bitandukanye ntago DJB ushobora kumufata ngo umutandukanye n'umugore bafitanye umwana ufite imyaka 10 n'ingahe okay nibagende bahure ntari barahura se yamwemereye ko niba tabyemeza urambaza iki nese ngiye mpuza abantu umucamanza man ariko umva reka ngubaze nyine urambaza iki ngewe nta kintu nakubaza kabisa ceceka rero ngiye ngusora ryo nikubwira ngaho nsobanurira twigendere twikomereza twikomereza nenda no kubwira bita Yago uyu Yago wamuze ukunda abakobwa man singe muhagurutse nkubwira ukuntu urumva Yago bamusanzemo case yo bita ngo Anita Pendo urabizi ibyo bintu
narabyumvishe ngamucukura igitanda kigitura hasi ntago mbizi ayo makuru ntago uyazi numvishe amajwi ajya hanze none se uwo bita Yago umunsi bavuga yuko urumva yafashe ngo bita ngo bita ngo niba ari Zekibi ngo niba ari nde ngo Zekibi ngo yaramurongoye ngo paka ngo ngamabyanga bw'iki niki ngamabyingo arye ngo agize ni audio twumvishe Yago ariko ngo dabije ngo amabye narakwirinda yarya ibintu nk'ibyo ariko naho bihuriye n'ibyo bintu muri kuvuga yavuze ngo yaramurongora akavuga ngo Yesu yo wayoje ngibyo ajya nibyo reka nkwereke nyiricyo nkubwira amani itangazamakuru iyo umuntu yanzwe ntago yanga bitewe nuko yanzwe n'abantu bose nakubwiye kampani nangaza abantu kuri icyo bita imideli umunsi nzagaruka mwaye amazina y'abo bantu muzagenda mu icyo bita ngo fondation mu Kinyarwanda aya makonteri ugenda ubona bagenda basinya ya miliyoni 5 wowe ntago wayasinye nakubwira ababyini barenze badanje wowe bita Pasi Dancer shout kuri Pasi Dancer umwana avukiye muri Karabaye urumva agakuramo ko icyo bita kubyina ubu ngo wambwira ko yahura nabo bita ngo Jojo Benda bahura he DJ General Benda arimo arasinyira amakampani ariko ngo nimba ubwo nuko batazi kubyina nyine ntagazi kubyina yarabigishije kubyina uzaba okay ufite nimero Jojo uzamamagara baze ngo Pasi Dancer uramuzi Pasi Dancer umuzi neza team yabyiniraga urumva Dream Boys uzamubaza ngo ariko nanone oya reka ngubwire ushaka kugira umuntu uzabwenge se Nyamirambo nyizi kukurusha nushaka uzazana ubwe uvuga ubwo bwose ushaka ngi nari impari nakuze mbyina imana kubyina se wowe ngiye narabyinye imana wabyinaga muri kuri bitango iki ntabwo najya kwikubwira ko ibintu byarangiye igera byiraga igenda kuba ko nabyina B-boy naho tane na zo trap ngo wabyiniye mu marushanwa ngo ari gushaka ngo guhangana ngo ko umubyinnyi wa Sani ibyo se ndabikubwiye ntago ari ngewe byo no habinga ariko nyuma naje kubana n'akavideo ka zo trap nyine bakuvuga mutazi iyo muravuga ibyari reka nyenye gusona ko irani Nyamirambo ngiye ni home man ntago ndi umusazi sirene gusa nimura nk'umusazi mfata nkaho ndi umusazi oya wose ntago uri umusazi wo ntago ufata uwo bita Yago wongera mugere uwo bita ngo Zekibi man ntago bavuga ko yamuteye inda yego bavuga ko yamuteye inda yego akavuga ko ngo Yago yigize imbwa ngo nagashaka umwana we ako nanone kandi uwo mwana bavuga ko ari Bobo Pro urumva wose Yago mubwiye abakobwa bangaye mubwiye Gihozo mubwiye Zekibi ungira nari nega oya nega ngahera ntago utazanzara amagambo nega ntago uvuze ko mana ko sibwo man Sishaka kuvugisha bro. Ariko siri mbega umunigo mucuye. Ibyo ntabyo navuze ntago byo nigeze mbivuga. Ariko ntago. Oya, gereka ngubyo mvuze. Umva se sirimu. Sinongera kuburana nawe ubyumbi cyangwa ubyihorera man. Ndakubwiye ngo Yago n'umuntu wose cyane ko wamutega abakobwa. Yego. Hajyaho no bita blender. Uwo blender nawe yaje amushinja yuko igitwi iki niki ngo Yago ngakimutera ngakana akakibatera ari batatu. Urumva? Ngo Trisamara zakira nta mikino Yago nta mikino. Urumva ngo umugongo yari upenengeje. Uyu mwana rero batabagwe nta mikino agira n'umuzamukinisha man. Abakobwa ni ibintu byiwe. Baramukunda na barabakunda. Ako ngo bamushinja kunywa ibiyobyabwenge kandi yikundira kunywa. Niba waramusanze afite sticker ya ganja arimo arayipusha urumva cyase arimo arayitiza. We yinywera amata. Yinywera amata niko yavuze. Ibyo ngibyo niba ngwera azagera ajye kuyanywera tabago ubwo ajya subira inyuma ajye kuyanywa tabago. Je ntago uri kuva ko ngende kuranda rugo ngo kurwanya Yago man. Yago ndikubwira abantu je bari mu nyuma nzumve neza. Niba ugiye kuruka ubona umuntu nka Jihad urumva arahagurutse man. Urumva? Hajeho bitafata ku mavuta. Hajeho none umuntu yafashije wundi areka suku je squeeze akamuha ibiganiro man birenga 2. Yago yafashije je squeeze. Yago nta kiganiro haye je squeeze. Yarakimuha ariko nese reka nkubaza kugufasha birenze ibyo nibi. Nese Yago nazamuye je squeeze. Wivuga ngo yaramuzamuye ko yarwaye ikiganiro byo yaragufasha ko Yago ni brand bro. Ariko nagari brand ya je squeeze nese. Reka nkwerekere nari. Sibyo simburana nawe. Je squeeze azafata indahiro ngo umuhanda we ko ari abantu babyandika. Yago buri mukobwa wese yateshuma induru ziravuga. Sindi kuva ko yagari n'umuntu wa danje. Kubera ko Yago nanjye mukiye kuri se abantu bamborogeje. Ariko ndashaka kujya gukira amajwi angaha. Wenda kujya wemereka ibyo nkubwira. Yaga abantu bamuhagurukiye ari benshi. Oya. Je ntago ngiye mvuga ibintu man nta factor mfite bro. Je sindi kimara man. Nabikubwiye. Iyo abantu bakwanze bagutereza n'abandi banakuvuga nawe kugira ngo ibyo ukora urumva bitazagira ikintu kumarira akazahora ari umwanda urumva induru zivuga suri kuvuga Yago rwose urabyumvishe wowe n'umusazi oya wivuga ngo n'umusazi oya wivuga ngo n'umusazi akina role zihe mu busazi bwo akina role zihe oya ngo ntago oya none umva nkubwira ntukashaka kucimana ndakubwira akina role zihe nese ibyo bintu ari kuvuga byarabaye nyine umva se nkubwira ngenda kubwiza kubanza umeneza mu magambo Yago yakotinze yavuze ko hari abantu bishyura abandi kugira ngo
wasebye abandi. Yego ahubwo. Urumva? Nicyo nshaka kugira ngo usobanure, ntukashaka kwipaga akazi reka ntagusobanura man. Ahubwo we. Tegere rero manza kubwira ibyo ndikubwiye. Iyo umuntu aguye ngo berishyirwa kugira ngo aza gusenyera izina ryawe ryangize, ibingibi barimo baravuga. Yego. Urumva? Uyu nguyu uzarebe neza no haramo. Umvishe umuntu avuze ko yishe umuntu, ngo yishe ngo pastor ngo runaka. Yavuze ko yishe pastor. Hari umuntu avuze ngo yari amaraso ya pastor. Ngo yaguye amaraso yiwe. Wabonye ko uramwirukankanye? Uyu wavuze ibingibi kuri Yago nibamukurikirana Imana. Kuki se batamukurikirana? Oye ntari wese utanga ubutabera se. Suzi ko se ngo Godfather ko avuga ngo gatanga ubutabera. Nam hosting akavuga ati kuko ba hosting uramuga ngo yishe umuntu bagakora space ziteye ubwo mu Rwanda anga bakavuga no kuri uyu nguyu. Nuko Yago atajyana icyo kirego kuri RIB kuko Yago reka nkubwire ko yatanze ikirego cya Cyane. Kirego cya Cyane urabizi se ko yagitanze na post zagaragaye anga mbikwereke neza ako ntukajye man nje ntago mvuga ibintu ntasobanura nese oya reka nkwereke oya gabanya amagambo kugira abantu banyabwenge sibyo Cyane yavuze ko yavuyeho nese Cyane yavuyeho gute ifoto yavuye muri RIB dore urumva nyereka turebe dore ngihanga yavuze ngo itangazo rigenewe abakunzi ba Yago TV show tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 2024 ahagana saa 4 urumva z'amanywa ko channel ya Yago TV show yavuye ku miyoboro wa YouTube bikozwe n'umuntu utaramenyekana gusa twamaze kwiyambaza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB vuba turamenya ukuri big energy. Yego dore ngifoto hanga ntago mbwira ngiye ntaruze gusobanura amana mujye mumenya yuko mwe no mvuga muri abanyamakuru ibyo muko ntago mu business ireba ko tubirebe dore nguyu mana urumva singibi ndi kuyireba fresh none icyo nicyo kintu twaje kubwira rero ndikubwira ngo urumva nujye ubona abantu barimo barakora ibintu ukabona abandi barimo barabigenderamo ntuzagire ngo nuko batabavuze man hari impamvu ibiri inyuma Yago we ni warebye space neza yagiye akora hari ahantu bamuhostinga bameze nk'ari kumushinja ibyaha ntago bamureguraga ntibashaga no kumva impande zombi kuko uyu nguyu bitanga Godfather ngiye nkubwira ko uyu nguyu yari umutinganyi nawe umutsi muzabimenya uyu none watinyutse akabwira umuntu bita yampano ngo genda ujya muri motion ubwiruze kumenyekana ibikorwa bye bikagira akamaro va kwa Kikas nta kintu azigira kumari yamana so n'umutinganyi we bari kumubwira ngo ajyeyo uyu Godfather yabyipostingira amubwira kuri space ye ngo igenda ujye kwa motion nibwo uzigira utera imbere uyu nguyu nkubwira ko Godfather ari umutinganyi uyu nguyu hosting abatinganyi bagenzi biwe ntago ya hosting atakuza oya cyaho nese naba Melody ari abatinganyi cyangwa abandi Melody abarwa mu itsinda ari harya ngo ese n'umutinganyi Melody abarwa mu itsinda ari harya 155 uzagenda bazijya 155 rero ku batomane bisomye bari batamirana ko hausa mu magambo simvuze ko ari umutinganyi ariko cyo nkubwiye cyo ngiye ngucira amarenga buri yezo yabye neza ivuze ibintu bizagukoraho ngiye ngera naho ngarukira amaniga urumva niba nkubwiye ngo Yago urumva abantu bamukurikiranye n'abantu bakomeye cyane cyane iyi 155 ye muri kubona hanga uzabanze rero wo bitanga umukada Dave imiroze yakwiye ko bita ngo uyu nguyu bita ngo Coach Gael muri 155 avuga ukuntu ibiro by'ubutinganyi biri mu bastari barenze byatari aka kanyo bita ngo Coach Gael amakuru ufite nkora ku muhanda biri kuvugwa yuko yamaze kugura cyane bita Oasis TV1 baba bamaze guturumboro bita Dave amuturumbuye ariko igazenguruka ku macana buzakazi kubera yuko ibyo yavugaga byari ukuri kandi ntabwo afite n'uburyo bwose yabikuraho ni niyo mpamvu nawe nakwizera neza kiganiro bashobora no kukigura nese urugamba rubikoze yes that's true ngiye ntabwo nzi aho kujya ngiye nzakuvuga inyuma ndakuvuga nushaka unyanga yego uyu jihad ibirega afite muri buzukuru bingana abantu bamurega abo yijanditse mu miryango yabo abazi nyine barashaka kugira ngo byange bibindura gutya man wowe ugiye kumbaza ibibazo ubanze umenye impamvu ibintu byabiteye Yago yica no ko yavuyeho ntibigutungure urumva nawe bari wowe bagukurikiranye bangana gutya wakuraho umurimo wawe uzi ko abantu bati Yago niwe wikuriyeho cyane ngiye ko ndi kwibona urumva niba ukuri niba utazi icyo bita YouTube ngiye ko nk'umuntu yizi YouTube iyo channel yabayisibye channel iyo bayisibye iba terminated nye none ariko we nta message ugeze ubona hanga urumva ni ugiye kwishaka bakubwira ko biri private nese urumva atari we wayikuriyeho ubwo ngubwo ngiye ntago nivuga ngo niwe wayikuriyeho ariko nkubwira cyo we umutima we n'ibyo atekereza n'ubwo bafite bw'abantu bamukurikirana urumva uzaremane ngiye nakubwiye host zose zabaye z'aba bantu idabije uri kubona hanga ira ni copy bro ntago umukobwa ufite amafaranga nk'ari yakurikirana umuntu nka Yago Yago araciritse kuri dabije Yago araciritse cyane oya ntago agaciriritse mwereke ikintu utari kumva se inzu dabije afite wowe ubwawe
wowe ubwawe Slim Jesus urumva nta bushobozi bwayo ifite kandi umaze imyaka ukora ibiryo biganiro yagubwe akora ibiganiro ibaze ko na n'uyita ngo cyaze Philip tuyungu urumva amazu yose afite ngo hari haruguru kuryanyuma nako nyuze ngo ngizamwendo ntaga ngana n'amafaranga uramuri gafite urambe bafite none ngo yategera avuga ngo Yago ngiki niki ngo Yago afite ibyo yanze kumvikanaho nabyo n'abantu yanze kugira ngo akine kata nkuko babimusaba gaciringe baganire baramukurikirana amakuru mufite azagenda bagaruka kubera yuko niba Yago ndi kukubeshya amagambo muzare post yo bita bad drama ya postings yavuze ngo mwebwe ibintu mwe mwabyikoreye mwahaye abantu imbaraga batari bakwiye Slim Jesus nabikubwiye nanjye Yago ahaye imbaraga atarakwiye se yatanze imbaraga ku bantu batari bazikwiye Brian nta bushobozi afite Brian niwe yarifashe ajya kuri radio aranzibura reka nanjye kuzibura wowe warifashe Yago yarifashe ubwe ahereza Brian ibiganiro birenze ni nayo mpamvu Brian bitewe n'abantu bamurebaga agomba kumubwira ati Yago urabyibuka ko ibiganiro byanjye byarebaga cyane icyo ni cyambere icya kabiri anabwire Brian ngo urumva nako Brian anabwire Yago ati njyewe nta kintu mpfa nawe Brian anajyanye n'ikibazo na Yago ko ngamwimye ikiganiro ngo yambaye ikanzu ubuse reka nkubaza aho ba igihe man reka nkubwire man ntakubwiye n'abanyamakuru bagenze be ubuse Philip babanye neza nese nyine Yago babanye neza oya reka nkubaza babanye neza wasanga nawe mutanabanye neza afite na melody rero afite na melody ubusungu ntabwo uri kubyumva ni mu munagira ko yagusanze kuri studio akakubwira ngibyo melody ushaka kubona na gatuma reka nkubwire nimba umuntu avuga ati ngewe nakoranye indirimbo na Element sinzo impamvu natagikorerayo nuko Element yaje kuba umugome aza kuba umuntu hindutse ngo ngewe nakoze indirimbo suwejo barandoga kwera suwejo sibyo akavuga ko urumva ajyanye ikibazo na Element afitanye ikibazo n'abantu Yago ntago ari inshuti n'umuntu bita Dumba yego ko Dumba awe avuga ko bakundana ntago bizi nyine bazagenda bakwisha inyuma kubwira ukuntu ari abantu b'inshuti yego ntago ari inshuti no bita ngo bita Brian ntago ari inshuti na Jihadi ntago ari inshuti na Philip si inshuti na Sabe yego si inshuti ya Bakti ni inshuti nande se Yago ni inshuti n'abantu bose banze kugira ngo bajye mu mujyo we ni nayo mpamvu akora ibishoboka byose kugira ngo arye amafaranga si yantumye ngiye nta muntu nyiri inshuti nawe kuko Yago nawe ntago ari intungane mvuze ibintu agiye akora ku ruhande aho ngaho murabizi ko wafata umuntu ukavuga ko ngo man bro it's disgusting wishaka kujya mu biro ngena shaka kwiruka ahubwo mbaza showbiz nk'umuntu yizi kuko ngiye ngo nguhaye ubwino utarumva neza bakakubwira twikomereza uyu dabije nawe ntago ari inzira karengane man urumva nk'uhaye ubwino ngiyewe nzi bwa dabije uyu mukobwa nawe n'umwihiriza uteye ubwoba urumva ubuse nabura ko yaraburiye ntago se ngo waje gusanga ari umwere nyuma yego ubusungwa ari he abo ngabo ntago nzahara ariko ameze neza mpite nkuyeza n'ubwino utazi rero umukobwa dabije bavuga ko ngo umugabo yaramushyiriye ngo amupimpinga abenshi bavuga yuko mu muhanda bivuga yuko amafaranga ari we ngo yajyanye kagura miranzi iriyanzu